Ubu iki kintu ndakiri kunuka mibisi. Aya, ntabwo twiri kunuka mibisi na zino jezi zi Dubai. Itangazo, itangazo, itangazo! Turi gucuruza amakariso avuye muri Dubai, amakariso meza Turashize y'abantu noneho. bafite za nyashi. Turi gucuruza amakariso ku mafaranga makeya cyane. Itangazo, itangazo! Turi gucuruza amakariso meza avuye i Dubai, meza meza cyane, ageze ku mafaranga make make. Kwa Pasiteri bazivamo ndo muragura amakariso. Pasiteri bazivamo, muragura amakariso. Turi gucuruza amakariso meza cyane. Kosha. Wowe byaje kuvamo bijugura ryari? Dore ikikubera, akakubereye naka. Ikizi. Akariso nziza nziza cyane, dore. Abantu ubwo Mfite twa nyashi dutoya, manze turebe. Mfite twa nyashi dutoya, kano niko kakubereye. Umva se, fata twumvikane. Ubu iki kintu ndakiri kunuka mibisi. Aya, ntabwo twiri kunuka mibisi na zino ze zivuye i Dubai. Zivuye i Dubai. Ukubona ko naka kariso keza. Iyo umugore wawe sha niwe yacyambaye. Kino cyo nayo ndanyashi. Data we, umva. Dukeneye afite za nyashi. Kano ni keza. Uraho mwaku. None urashaka uratwara Ariko ino? kano da kano ukuntu umuntu yogasereza. Rega ko nda nyashi ufite se? Uretse se itonde manze nazireba. Imwe nangahe? Imwe ni 5000. Ajya bayambaraga mu mutwe. Oya. Nozini. Bayambaraga mu maguru. Ubwo ni mu kwaha. Oya, mu maguru. Umgwaja. Mu maguru. Mba nabivumbuye. Kuko itari kujyamo. Nawe mbara mu maguru. Oya, oya, kura, kura. Shyira muno mu maguru gutya ukure. Yego ja. Kino. Uretse. Yambaye neza utayica. Yanze kujyamo sha. Oya. Gira gutya, gira gutya, buretse umupasiteri w'umujinga. Mazi. Uretse ngwereke. Uretse ngwereke urukunga rutuma ikariso yanjye icika. Ambaramo gutya. Ariko nda bitsina biri kunuka. Ibitsina by'iki siko gano ngavuye Ndakuvuga gute mvuye mu ndege? ndakuvuga ibitsina by'indoke. Ibitsina by'indoke. Mbese uko nari ndoke Dore nagendanye. ko umuntu avugaga mukagenda muramusebye. Oya, ni amakariso meza. Ariko rubanda bazi kugira imibuno. Si ukuyabona, dore gafite n'imifuka, gafite Abana. n'imifuka. Dore kura hano urebe, kura hano urebe, Ewe data kura hano urebe, baziba dore wowe. gafite n'imifuka washyiramo, dore gafite n'ibiboro Yego ra? binini wushyiramo, nta kibazo. Ubu uratetura urazaniye ngo bazivamo ha. Nta nyashi, dore karakubereye, kubibona ute? Yego ye. Karakubereye cyane. Karabisha abakiri. Nzi ko umunsi Ahubwo umukiriya wa none mba amafaranga araguhagaze. se, mba amafaranga ndugenda utanga hari uwo wa mbere umbajije, ntunera umwaka. Nangahe rero, nangahe? 500 Iyo gusa. myaka yombi nangahe? Mba 500. Oya, kano ino ni 500, ino ni 2500, ubwo sa muramba 7500, ngahita nigendera pe. Uretse tuganire. Iyi kariso ugenda uyigurishe ba bakobwa bo muri filime baguraga ibibuno by'ibisudirano. Iyi? Iyi yo uzagenda uyigurishe ba bandi bafite utubuno twogira ngo twamazweho na goma. Ariko mbese naho hagasigaraho kanyunze ndayangirimo. Ko niko hasi nawe ndakabona ufite, ndanyasha ufite, ni gute utagura ino kariso? Cyangwa sha ndago nda mafaranga ufite? Najya kugira izo nyashi si nguzuza imisarani wa bosi vuba. Imisi. Ibitekerezo byawe biri hasi cyane. Erega nyashi ndagare barimo amabyi, urumva? Iki kintu. Nyashi bigaragaza umuntu wariye. Ahubwo wowe gura yino, ndanyasha ufite, dore akabona wagira ngo gafatanye n'umugongo. Kano umuntu yoga haha. Ngaho twumvikana, kibe ngizeho none hasi twumvikana. Cyangwa wanyaye musha. Oya shaka. Ndukanze bye. Cyangwa wazatse abantu bari gusambana. Oya mwa, mvuye i Dubai mu kanya, indege ingejeje. Ubu si Kibuga. Dubai wavuye kugura iyi myaka usha? Nabwo vuba. Erega njyewe buno maze kuba n'umusirimu, erega narakize sukuru. Ariko umvashisha. Igere kwigera ni ubundu. Ni ubundu. Ariko Ntabwo rubanda turakwishyuza. Ubu si hano hajyaga igiki? Hano hajya imbere hajya ibindi. Iki kiba kiri imbere ni igiki? Yabaga ngindu ibindi ngibisina. Ubwo rero yewe data we. Erega igere turebe, igere nge ndanagufasha ushyiremo, shyiramo akaguru, shyiramo. Ibi bira ibi iki cyo waguze, ibi byo waranguye byo biraguhombya. Shawo.